girero ho mutagatifu ningabireze zose nimbaraga ze zibashoboza gukwara ugushaka kw'Imana no kubaho ibi bihe byo gutakamba dusengera isi ngo ibohorwe tubwirijwe na roho kandi tubikora mu kwemera Kristo umukiza umutabazi umurengezi wacu imbaraga zacu ubuzima bwacu igisubizo cyacu kuri uyu munsi wa gatanu turasenga dusengera isi cyane cyane duteza amaboko dusabira ibintu kuri iyi si bigaragara nk'ibidashoboka kuba hari urugamba umuntu arwana hari ibibazo abantu bahura nabyo hari inzitiro nyinshi abantu babona zibari imbere hari ibyorezo byinshi hari impfu nyinshi hari intambara nyinshi muri make hari ahantu umuntu agera akibaza ngo ibi byo ntibishoboka reka mbyakire uko biri cyangwa se reka mpebere urwaje reka nemere ko ariko Imana se yabigennye ari bwo rwandiko ariyo destin yanjye nyamara Imana itubwira gusaba uyu munsi tugiye kubona Musa atega amaboko imbere y'urugamba maze agatsinda kubera ko amaboko ye yagumye hejuru turabona umumaro w'isengesho isengesho ritaretsa isengesho ritsimbaraye mu kwemera risaba icyagirira abandi akamaro risaba icyakura abandi mu kaga risaba icyagaragaza ikuzo ry'Imana n'ububasha bwayo mu bihe abantu barimo bidashoboka ko babibonera ibisubizo ku bw'abantu Dieu est le maître dans l'impossible. Dieu est la vie. Dieu est la victoire. Dieu est le maître du temps. Il est là avec toi, avec moi. Il est avec nous. Ntabwo tuyibwiriza ibihe turimo muri iyi si amagorwa tubamo irayabonera yazi irakuzi iranzi izi byose ibona n'ibyo twe tutabonesha amaso ariko twe yatubwiye ko tuzamura amaboko dushingire ku masezerano yayo dushingire ku byanditswe bitagatifu dushingire ku byo yakoze mu kindi gihe mu isezerano rya kera mu isezerano rishya mu mwana wayo Yesu Kristo umukiza n'umucunguzi wacu mu bihe bya none ku bwa roho mutagatifu nyuma ya Pentecosti ukorera ibitangaza n'ibimenyetso byinshi ndabanza kubasaba mbere yo gutakamba muri uyu munsi ukwemera kwanyu ni kubyuke mu izina rya Yesu Kristo nimubohoke nimuve hasi nimusenga n'ishyaka nimusenga no kwizera nimube fier de votre foi kandi mube abantu bari biringiye imana basenga biringiye imana bemeye biringiye imana bategeye amaboko biringiye imana bahisemo biringiye imana bakunda Dieu ne te décevra jamais
Imana ntizareka kukumva, Imana ntizaguterana n'izina ryayo, iheshe ikuzo n'icyubahiro. Uyu munsi rero reka dutangire iri sengesho ryacu dusenga duhamagara Roho Mutagatifu ngo aze ayobore roho zacu, imitima yacu, umutima wanjye, roho yanjye, ubuzima bwanjye, kugira ngo Roho w'Imana kujyemo, ajye mu mutima wawe, ajye mu mubiri wawe, ajye mu bihe urimwo, ahuri ukuri, mase wowe ubwawe uhinduke ingabire y'Imana. Roho Mutagatifu akuzuremo, uhinduke ingabire y'Imana, ubeho mu bihe bishya. Mbere yo umuntu wa mbere ugomba kwakira guhinduka ku isi, n'ibihe bigomba guhinduka ku isi ni muri njyewe. Muvandimwe uri mutakamba, muvandimwe wese unyumva, menya ko ugiye guhabwa kubaho ibihe bishya. Ugiye guhabwa kubaho ku buryo budasanzwe. Niyo waba ibyo uhura nabyo bidasanzwe, Imana nawe ugiye kuguha kubaho uburyo budasanzwe. Ugiye kunanira ikintu cyagutsikamiraga, ugiye kwizera, kwiringira gutsinda kubwa Yesu Kristo, kubera Imana, kubera ko nta kinanira Imana. Ngayo amagambo Bikira Mariya yemeye ko nta kinanira Imana igihe yahabwaga ubutumwa bw'ibigiye kumubaho bitarigeze bibaho ikindi gihe ku isi. Niyo mpamvu uyu munsi nsaba ngo imbaraga z'Imana, umwuka w'Imana ubajyemo, imbaraga z'Imana zibuzuremo. Imana itugira impano yayo ku isi, Imana itugira ingabire zayo ku isi. Wuzuri inema, wuzuri ingabire, wemere ko hari ikintu ushobora gukora kuri iyi si, niyo cyaba gitoye cyane ariko kigahindura amateka yahuri mu kanya urimo, mwakire ubwo bushobozi buvuye mu ijuru. Niyo mpamvu uyu munsi dutega amaboko tugasaba Imana gutsinda. Uyu mutegeka w'abasirikare igihe yasabiraga umugaragu we, yabwiye Yesu ati niba hari icyo ushobora, Yesu aramubwira ngo erega byose bishobokera uwemera. Mwumve ko Bikira Mariya yabwiye ngo nta kinanira Imana akemera, maze uyu mugaragu usengera, uyu mutegeka w'abasirikare usengera umugaragu wiwe urwaye uri mu bihe bye bya nyuma, Imana iramubwira ngo byose bishobokera uwemera, maze kubera ijambo Imana ivuze arakira, akira kandi igihe bivugiwe. Twongere mu gutega amaboko, tureke Imana ikore, turekure byose. Gutega amaboko ni ikimenyetso cyo kurekura, abandon, lâcher prise, rekura. Rekura izo ntambara, reka ubwo rugamba si wowe uzarutsinda, ahubwo ni Uhoraho. Mu gitabo cya kabiri cy'amateka umutwe wa 20, deuxième livre de chronique chapitre 20, musome uko Imana yerekanye ko imbere y'ibidashoboka niyitsinda. Muri Yozuwe umutwe wa 6 kuva ku 1 kugeza ku 20, imbere y'inkuta zamaze kubakwa n'umwanzi agamije kuduheza, agamije kuduhindurira amateka, agamije kudusenya, agamije kudusebya, agamije kutwangiza, agamije guhindura isura yacu, twebwe tujya mu bisingizo by'ububasha, turigomwa tugajya mu bisingizo by'ububasha bw'Imana mu gihe gikwiye zakutazikaje.
twafashe iminsi 90 yo gusenga duhuje umutima turahantu bantu banyuranye hirya no hino ku isi ushobora gupfobya isengesho ryawe ukavuga uti ntabwo ryageze aho nifuzaga ntabwo mbikoze uko nagirizwaga ariko wikonta si ntabwo isengesho riva mu bushake bwawe kuri isengesho ryo mu mutwe kuri isengesho ryo mu marangamutima hagarara mu kwemera urekurira iyi si wayiremye wayihanze wowe ube Christopher uheke Yesu nimwakire Yesu mu buzima bwawe ngwino ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina ngwino Roho Mutagatifu Roho wa roho yanje mbere umuyobozi w'umutima wanje n'ibitekerezo byanje ndakuramya murikira nyobora nkomeza mpoza mbwiriza mu byo ngomba gukora mpa amategeko yawe kwijeje gukurikiza icyo wifuza cyose kuri njye no kwakira ibimbaho byose menyesha gusa icyo ushaka kugira ngo kuva uyu munsi mbeho nkurikize ugushaka kw'Imana amina isomo tuzirikana riri mu gitabo kiri mu Kamisiri umutwe wa 17 umurongo wa 9 kugeza kwa 12 na Abimeleki yagwanye abayisraheli nuko igitero cy'Abimeleki kiraza maze kirwanya Isiraheli Irefedimu nibwo musabwiye Yozuwe ati dukoranyiriza intwari maze ujye kurwanya Abimeleki ejo nzahagarara mu mpinga ya kari ya gasozi mfite inkoni y'Imana mu kiganza cyanjye Yozuwe agenza uko Musa yamubwiye arwana na Abimeleki naho Musa na Aroni na Huru bazamuka mu mpinga ya gasozi iyo Musa yabagateza amaboko abayisraheli baraganzaga naho yabamanuye amaboko Abimeleki abamereki bakaganza hanyuma hashize igihe amaboko ya Musa aza kunanirwa nuko bendibuye bari bamwica bendibuye bari mwicazaho Aroni na Huru bakaramira amaboko ye umwe ari ruhande rumwe undi ari mu rundi bityo amaboko ye aguma hamwe kugeza igihe izuba rirenga iryo ni ijambo ry'Imana bavandimwe nkunda uyu munsi uratakambira Imana uteza amaboko uhetse abantu bananiwe kubera ibibazo by'isi yose imyuka mibi muri iki gihe ikoresha uburyo bunyuranye ngo itere intambara zinyuranye iteze ibikorwa by'umwijima iteze urujijo umuntu wese uri kuri iyi si ararwana intambara ye agakoresha intambara agakoresha uburyo bunyuranye utega amaboko ugamije ko hatsinda ugushaka kw'Imana utega amaboko ugamije ko Imana ari yirengera abananiwe abatagira kivurira ariko urabe uribuke ko Musa yari afite ya nkoni y'Imana ijambo ry'Imana rya bitubwiye ko yari afite inkoni y'Imana mu kiganza cye murebe abantu bamwe mwarekuye amasezerano yanyu amasezerano y'abatisimu
mwari ku ijambo ry'Imana abantu ntibagendera mu ijambo ry'Imana abantu niba kiri mu muhamagaro w'ubukristo hari ibintu bareba bakavuga ngo ibi byarashaje ibi byavuye kugira no kugendana n'ibihe uko bimeze ibigezwe no kugendana n'abantu bagezweho no kuba abastari b'igihe cyanone fati inkoni y'Imana inkoni y'Imana ntuzamura amaboko ari mu busa uzamura amaboko ari inkoni y'Imana ayo maboko arimo amasezerano yawe kuko ari Imana igaragarira kuki ukiri kumwe nayo ushobora kuba uri mu rugo rusenyuka ushobora kuba uri mu bibazo by'umuryango ushobora kuba uri mu bibazo bya community yawe urugo rwawe abaturanyi bawe igihugu cyawe abanzi bawe uri murarwana ushobora gukoresha imbaraga z'amafaranga ushobora gukoresha intwaro ushobora gukoresha ibintu byose wibwira ko bishobora kukugeza ku gisubizo nyamara ukananirwa kandi unaniwe uratsindwa muzamura amaboko ikindi cya kabiri tuyishyigikirane urunana Aroni na Huru bashyigikiye Musa baramubonaga kugeza igihe bamushyiriyeho ibuye bati zamuka wicara ariko amaboko agume hejuru dushyigikire Grise dushyigikire Kiliziya dushyigikire abasaserdoti dushyigikire abiyeguriye Imana dushyigikire abasenga mu ikoraniro mushyigikire abashumba banyu ababerije abaresponsable dushyigikire abakristu bashyigikire abakuru b'imiryango remezo ushyigikire umuntu wese ufite ubutumwa muri Kiliziya umuhereza w'ukaristiya ufite inshingano ya Caritas ufite inshingano yo kwita ku itsinda runaka ku muryango runaka dushyigikira abantu kuko ibibananiza ibitero ni byinshi muri iki gihe bituma umuntu ananirwa akarekura amaboko akamanuka rimwe na rimwe tukarebera ubundi tukavuza induru ubundi tugacaragagurana nyaboneka Aroni muzamura amaboko ya Musa uzani ibuye cyangwa se uhinduke ubere umuntu ibuye mwigeze mubona ibihe umuntu ageramo akazavuga ati iyo ntakugira akabwira undi ati iyo ntakugira mba nararengutse biba byarandangiriyeho bavanime ni mubi igisubizo ahari ibibazo kuko Imana igihe duhaye cyo kubaho kuri iyi si ni ukugira ngo ubuzima bwacu butangishe igisubizo muzamura amaboko mufate mu biganza byanyu inkoni y'Imana ibwire uti Imana aba bana ntabo nazanye kuri iyi si n'abaronse mpageze dore ibyananiranye uyu mugabo uyu mugore iki gihugu iri bara ry'uruhu ntaryo nahisemo aha ndi ukundi ibihe byanyu byose nimuzamura amaboko mubire kurira Imana muhagarare mu masezerano yayo Imana irabarwanirira kandi muzatsinda amina ngwino roho y'ubuhanga uyobora ibitekerezo byanjye n'amagambo yanjye n'ibikorwa byanjye kuri ubu n'igihe nzapfira roho w'ukumvira boneshereza amayira yanjye kandi unyigishe roho w'ubujyanama ngira inama kugira ngo mbashe kugera ku bigushimisha roho w'imbaraga nkomeza mu ntege nke zanjye mweguriye roho yanjye n'umubiri wanjye wowe Mana roho mutagatifu nyakirira mu biganza by'umuziranenge Mariya ukubereye umugeni maze mbonereho kugushengerera wese nsingiza ubuhanga bwawe yobora ibitekerezo byanjye kugira ngo numve ijwi ryawe kandi nkurikize iby'umbwiriza bitagatifu mpingabire zawe roho w'Imana data na mwana kugira ngo igihe cyose n'ahantu hose njye mvuga nti vuga nyagasani umugaragu wawe umuja wawe arumva roho w'ubusabanira mana mpingabire yo gukomeza kugendera mu nzira iboneye roho w'ububasha
ndinda ngiye wese muri byose n'ahantu hose. Amen. Alleluia. Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mugire umunsi mwiza.